Murakoze koko ni igikombe cya mbere kuva mvuye muri karere yo gukina kandi ndabyishimira cyane kubera yuko nagiye cyakimaze guhitamo mpita ninjiramo ninjira mu by'ubutoza ndi umutoza w'abazamu muri Gorilla ariko ndifuza kuzaba umutoza wa squad yose kubera yuko nahuye n'abantu benshi b'abatoza kandi mabizi kwiga no kwigana umupira dukina cyangwa umupira dutoza ni ibintu twagiye tubona urugero wahereye mu Bwongereza ariko twibwa tugezeho muri za 70 na kangahe umva aci imyaka 70 abandi bo barawumenye twe tutarabimenye ariko iteka ryose twagiye twiga kandi igihugu cyadukuzanaga abatoza beza bashobora kuba batwigisha tubasha kurahura ubwenge rero nizo nshingano twari dufite kandi nayo ntego dufite kwa yuko n'abandi bazigisha barumuna bacu umupira usibye twebwe twawukinnye niyo byaba ari bikenya dufite ariko iyo bagaje hari icyo yadufasha mu buzima intego yanjye rero ndimo ndatoza RBC umutoza wungirije ariko ndishimye kwa ko ntwaye igikombe dusangize kuri uru rugendo rw'imyaka y'imikino muri RBC niki cyabafashije ikintu cyadufashije nibyo koko ninjiyemo barimo bari hafi kugera bamakina umukino wa nyuma w'amatsinda ari naho twanatoje tuhita tunikarifiye ariko ikintu cyadufashije cyane mu buryo bwo twashe kubaka icyumba cyacu icyumba cy'urwambariro ariyo dressing room ndangije ngerageza kubigisha umupira umupira w'ikigihe wabaye siyansi ibyo nabonye ibyo nanjye natekereza nakongeraho byose narazaga nka byapika kandi koko bimaye umusaruro haba dressing room haba gutoza byose narabyapitse ariko bimaye umusaruro n'ibyishimo kuri uyu munsi wa none hari ibyo wari uvuze ku bijyanye n'ibijyanye na kariyeri y'ubutoza wadekara ugashaka umutoza w'abanyezamu cyangwa n'umutoza muri rusange nk'uko twakora ku ruhande njye ndashaka kuba umutoza muri rusange kubera yuko mfite papasi yo gufasha abana benshi kandi tukagira icyo tugeraho nk'abanyarwanda ntabwo ari ejo cyangwa ejo bundi ariko 2030 ndacyabigaruka 2030 hari icyo nzageraho bitewe n'icyo nifuriza abanyarwanda bitewe n'icyo nifuriza abana bacu nshobora no guhera muri under 17 ariko 2030 hari icyo tuzageraho hari ibyo bya byishimo twabuze tuzabibona birashoboka kuba mbikora abantu bakuru rero sinumva ko abana byakwanga niba abantu bakuru bashobora gutega amatwi bakumva icyo urimo urabigisha cyangwa se bakumva icyo urimo urababwira abana batonya ntabwo bizatunanira rero ni twebwe tugomba guhaguruka tugomba kwiremamo icyizere tugomba kwigirira icyizere aba regenti bose aho bari nibahaguruke bareke kumva bareke kwiheba bahaguruke baze hari icyo bafasha aba bana.